Hello guys, amazina ni Sadiki, mbakiriye kuri Bridging the Gap Online TV. Uyu munsi rero ngarutse nje kubaha ibanga rikomeye ushobora gukoresha mu gihe gito gishoboka, ukazamura credit yawe ikajya kuri 750, hagati ya 750 na 800 mu gihe gito gishoboka. Ese ushobora kubaza uti igihe gito gishoboka, ibyo byashobokamo ni igihe kingana iki? Ndaje mbibahe ndetse mbahereze n'ibintu bitandatu wakora kujya credit yawe izamuke. Ibintu bitandatu nibyo ama biro abishinzwe agenderaho kugira ngo abashe gukora mwayene nden babashe gutanga credit. Ndaje mbibahe details zabyo ndazifite ahangaha. Musabwe gukurikira iyi video. Icya mbere, muzumva abantu benshi bakubwira bati kwishyura amabile ni ngombwa, ujye gufata credit card ni byiza. So ibyo byose wabikoze, wishyura amabile yawe ku gihe. Amabile nayo ndagira ngo ngire icyo mbabwiraho gato. Nk'amabile, hari amabile adashobora kwafekta credit, adashobora no kuripotinga, surtout nk'amainshuwarensi y'amamodoka. Kubera yuko inshuwarensi z'imodoka wishyura mbere, niyo mpamvu zo zidashobora no kuripotinga ngo byafektinge credit yawe. Hari ibindi bintu nk'amatelefone. Telefone ntacyo ishobora kuzamura kuri credit yawe, ariko kuyishyura nabi bishobora gutuma credit yawe igaragara nabi. Ariko ubwayo nta kintu wategereza ngo izazamura kuri credit yawe. Ariko nko kwishyura amazi, umuriro, inzu, ibyo ni ibintu by'ingenzi. Cyangwa se amaloni manini nk'imodoka n'amazu, ibyo ni ibintu biri very sensitive kuri credit yawe. Rero ku muntu ufite credit card, ku muntu wishyura amabile ye neza, hari igihe still ubona credit itazamuka. Hari ibintu rero bitandatu ngiye kukubwira bagenderaho kugira ngo babashe gutanga credit, ari amanota ya credit. Bo, reka dutangire n'icya mbere. Icya mbere ni ukwishyura ku gihe. Kwishyura ku gihe. Ari amabile yawe ukayishyura ku gihe, ariko na credit card yawe ubwayo kuyishyura ku gihe. Hari n'indi mistake abantu bakunze gukora cyane. Ngo niba ufashe credit card yawe, niba uguze gaz, ngo bwacya ukagenda ukajya kwishyura. Ibyo ntacyo bimara, nta n'icyo byakugezaho. Cyangwa niba ugize next week ugahita wishyura next week, uko ukoze icyumwe, uko ufashe ukoresha amafaranga yawe icyumwe gikurikiyeho ukishyure, ibyo ntacyo bimaze. Ugomba gutegereza hakabanza habaho icyo bita billing cycle, bakabanza baguhereza due date yo kuzishyuriraho, bakabanza baguhereza bakabanza banaguhereza ndetse n'icyo bita minimum payment. Ibyo ngibyo bimaze kujyaho ukabona kwishyura, nibwo bigira icyo bimara. Otherwise byaba ari nk'uko wasiga amafaranga ku meza ukajya hanze, umuntu akayitiza akongera akayagarura utari wagaruka, ntiwamenye niba yigeze hari uwigeze yakoraho. So aho ngaho niko bigera. Ntabwo ayo mafaranga ufata ugahita wongera ukayishyura, ntabwo sisiteme yari kugonayizinga, nta manota wayabonera. Ikigira umumaro ni uko wakoresha credit yawe ugategereza yuko utegezaho ibyumweru bibiri byibuze cyangwa se bitatu, bakabanza baguhereza due date. Biterwa n'amatariki monthly like cycle yawe iberaho, baba bafite amatariki baza kubikoreraho kugira billing cycle yabo ibashe iberaho. So rero ugomba gutegereza ukareba ko baguhereza due date ndetse bakaguhereza na minimum payment ukabona kwishyura. Ibyo bitabyaba ukishyura ntacyo biba bimaze. Ushobora kujya ufata amafaranga ukayakoresha buri munsi ukanayishyura, ntibanabare ko wishyura ijana ku ijana kubera ko baba batabaze ko wigeze unayakoresha. Naho ujye ubigira gutyo,
niba wafashe amafaranga ukayishyura 100% ibyo nibyo by'ingenzi. Utabishoboye wishyura minimum payment kugira batagushyira ama interest, ariko bishoboye wakwishyura 100% yayo wakoresheje. Niba ukoresheje ufite credit card iriho 250 ugakoresha 100 cyangwa se ugakoresha 50 yose uko yishyura nk'uko yakoresheje, ariko ukayishyura ko baguhe due debt, ibyo nibyo igihe cyo bimara. Sawa, icya kabiri ni ukureba igihe waba umaranye umaze muri history ya banking. Igihe umaze muri history ya banking kirabara cyane, swate igihe umaranye credit card, igihe umaranye konti yawe, ibyo byose birabara. So niba uri mushya umaze igihe gitoya nabyo ntabwo bikonta cyane icyo gihe. Niba se umaranye ikadi yawe nk'igihe kiri munsi y'imyaka 2 babara ko ukiri ku level yo hasi. Niba ari ku myaka nibura ku myaka 8 kuzamura, nibwo watangira kubara kuri muri level ya good cyangwa se uri ex. Turakomeza n'ingingo ya gatatu ivuga credit use, uburyo ukoresha credit. Uburyo ukoresha credit ugomba gukoresha munsi ya 30%. Ahangaha nuramuka ubufite credit yawe, credit card yawe, ugakoresha amafaranga menshi, akenshi bazakomeza ugenda baguproposa kuguha andi ma credit line iri hejuru cyangwa se kukongera andi mafaranga ya credit card, kuko babona ugenda ukoresha menshi. Intego ni uko bashaka yuko ukoresha amafaranga ataguteza atamanura credit yawe. Niba ufite nka 500 ku kadi yawe ukajya ukoresha nka 200 cyangwa 300, bazahora baguproposa yuko wafata nibura indi kadi ya 750 cyangwa se 1000, hari n'uwo baha y'5 bitewe n'uko babona ugenda ukoreshaho amafaranga menshi. Intego yabo ni ukugira ngo ukoreshe amafaranga ari munsi ya 30% yayo ufite ku credit card. Uko ukoresha menshi bimanura credit yawe, ariko nabo baraguproposa yo kwagira amafaranga menshi ku credit card yawe. Ingaruka irimo kugira amafaranga menshi ku credit card yawe ni uko nawe iyo uyafite nyine urayakoresha, wisanga wayakoresheje rimwe na rimwe kuyishyura bikagorana, ugahora mu madeni yo kwishyura ama credit card. Ahangaha ni ikibazo. Icyiza ni uko wagumana credit card yawe iriho make, ariko ukajya wishyura munsi ya 30%, ukajya ukoresha munsi ya 30% yayo ufite. Iyo ukoresha munsi y'10% yayo ufite uburi muri excellence, iyo ukoresha hagati y'10% na 30% uburi muri good, iyo ukoresha munsi ya hagati ya 30% na 60% uburi muri average, iyo ukoresha hagati ya 60% n'100% yayo ufiteho uburi below average. So dukomeze n'ingingo ya kane. Ingingo ya kane iravuga recent inquiries. So recent inquiries ni ukuvuga ngo inshuro bacekinze credit yawe. Harimo abantu bazagushuka ngo ujye uhora urebaho ngo urebe, harimo abantu bibwira ko guhora urebaho ureba aho credit yawe igeze ari byiza. Ukabona abantu bahora mu ma dealership, abantu bahora mu ma banke bari kujya kubaza ngo yumve ko yari yageraho kuba ya niba ashobora kubona imodoka, niba ashobora kubona inzu, agahora ibyo si byiza. Guhora ku ma computer uchecking credit yawe ntabwo ari byiza, ahubwo birayimanura. Mbaho ubuhamya yuko rimwe nigeze kujya mu soko rya Target bampa credit card yawe ndayemera, baranchekinga barangije barayimpa, kuko bacekinze gusa byamanuye credit yanjyeho amanota 30%, kuko barebyeho rimwe gusa. Rero kureba credit
gucekinga credit ni bibi cyane. Niba umaze nk'igihe uyubaka ukumvura ready hitufata ibyangombwa byawe niba ugiye gufata imodoka niba ugiye gufata inzu ugende uje kwa aplika direct ba checkinge urimo kwa aplika nubanza wa checkinga bugacya ukajya kwa aplika tayari urumva bazabara ko izaba yaba checked kabiri ubwo urumva zatakaza amanota menshi biye ni byiza yuko bari muri banki ba checkinga urimo no kwa aplika amafaranga amanota yawe nagabanyuka kuko ba checkinze ariko bo bazababonye ari ayo hejuru azagabanyuka nyuma ndeni wabaye approved ku nzu cyangwa ku modoka ntacyo bizaba ikivuze. Nawe guhora ujya kurebaho ukurebyeho nyuma y'iminsi ingahe amanota aba ari umanuke ukurebyeho nyuma y'iminsi ingahe amanota aba ari umanuke. Hari icyo bita soft touches. Niba ufite nka credit card nyinshi zigira nama app ushobora ku downloading iyo app ukareba unyuze muri iyo app. Izo zitwa soft touches ntago zibasha kumanura credit yawe ntago zi affecting gusa nanone nazo ntago ziba ziri accurate. Amanota ubonaho ntabwo ariyo ya ufite ushobora kubona bakakwereka ko ufite 70 nyamara ufite 720 ariko byibuze biguha idea yayo ushobora kuba ufite kugira ngo umenye izindi mbaraga ugomba gushyiramo mu kuyubaka ariko bitangirije credit yawe nujya kurari ama Equifax ma credit karma please uzitonde kuko ushobora kwangiza credit yawe. Ikintu cya gatanu bareba ni cyitwa umubare wa account yawe new accounts. Bareba amakonte yawe wafunguye nibura nko muri window y'imyaka ibiri muri periode y'imyaka ibiri niba warafunguye konte zirenga ebyiri byanga bikunda zimanura credit yawe. Bivuga ngo niba ufite konti wafunguye niba ushaka gufungura indi birasaba ko nibura wasigamo wategereza nibura agashyaho imyaka ibiri mbere yo gufungura indi. Uko ufite amakonti menshi afunguye niko bimanura credit yawe. Hano ntabwo hari konti za banki gusa hari credit card ziba ziri open hari amabanki amakonti aba ari open. Please nziko hari abantu bakunda kugira konti zitandukanye ariko ntabwo biba byiza kubikora mu gihe kingana kiri munsi y'imyaka ibiri kuko iyo ufite konti nyinshi zifunguye byafekta credit yawe surtout iyo wagiye uzifungura mu gihe kiri munsi y'imyaka ibiri. Uri munsi y'imyaka ibiri baguha excellent. Niba ufite konti wafunguye munsi y'imyaka ibiri baguha excellent. Niba ufite konti ziri hagati y'eshatu n'enye zafunguwe mu gihe kitarenze imyaka ibiri baguha good. Niba ufite konti hagati y'eshanu n'esheshatu baguha average. Niba ufite konti ziri hejuru zirindwi wafunguye mu gihe kitarenze imyaka ibiri ahangaha uba ufite below average. Izi ni konti izo arizo zose zijyanye na banki hamwe na n'ama credit card. Reka rero aho tuharenge tujye kuri credit line amafaranga ubufite muri credit ari available. So harimo abantu bagira nkuko nababwiye iyo ukoresha credit card surtout iyo ukoresha aho amafaranga menshi bahora bagupropoza kugira amafaranga akugira credit card iriho menshi bakanayiguha rwose bakayikoherereza iriho icyatanu iriho bitatu bine harimo abagira iziriho bitanu ibihumbi cumi n'ibihumbi makumyabiri ndetse no kurenza kugeza no ku bihumbi mirongo itanu umaze muri banking igihe kirekire bashobora kwiguha rwose ifite credit nini cyane. Ariko nubwo ibi ngibi bizamura babibaraho amanota meza ibi nabyo biguhesha amanota meza kugira credit ifite amanota menshi iri available utakoresha ni ukuvuga ngo ufite nka credit y'ibihumbi bitanu
ukaba ukoreshaho nibura amafaranga nk'ijana cyangwa 200 cyangwa 300 babarari asigaye udakoresha bakayaguhera nayo amanota kuko biba bigaragara ko ufite credit nini ariko utayikoresha. Ariko sinakugira inama yo kujya credit nini nk'izo credit card ziriho amafaranga menshi nk'ayo. Kubera yuko ugize credit card iriho amafaranga ayo y'umurengera niko nawe wisanga wayakoresheje. Ukenera akantu ukibuka ko uyafite aryamye gusa ukayakoresha. Ere kuyishyura bikazakubera ikibazo kandi iyo bikunaniye baguca interest ziri hejuru ugasanga wishyuye amafaranga bitari ngombwa ko wagombye kwishyura. Inama nuko wakoresha credit card iri amafaranga make ariko ukajya umenya ngo urakoresha munsi ya 30%. Ahangaha ni ikintu gisa naho kiri tricky kubera ko urumva iyo ufite credit nini credit card iriho amafaranga menshi utayakoresha babiguhera amanota. Ariko hari izi ngingo kwaresha eshatu ntugire zose niko zifite amanota angana basa nabo bakora average ariko harimo ibiri sensible kurusha ibindi. Nk'iki nahereho cyo kuba wishyura ku gihe on time payment ni ikintu kiri very very sensitive kurusha ibindi. Hariho oldest credit line igihe umaranye ama credit card yawe cyangwa se umaze muri banking system. Iki nacyo nubwo gikenewe ariko ntabwo gihambaye cyane. Hari credit utagira utaramaramo periode nini ariko ntabwo cyatuma none utagira credit nziza yakubuza kugira ideni ufata cyangwa se mortgage ufata. Icyo bita credit used uburyo ukoresha credit ibi nabyo bifite agaciro cyane kurusha uko waba ufite amafaranga menshi. Ufite ntoya uyikoresha neza bishobora kuguhesha amanota. Iki ngiki nubwo bakora average ariko umenye ngo harimo ibintu biba bitanganya amanota bashoko byose bishobora kuba bifite ku icumi harimo igifite atatu harimo igifite inota rimwe. So rero bakora average yego ya bintu byose ko ari bitandatu ariko harimo ibifite amanota kurusha ibindi. Uburyo ukoresha credit bifite amanota kurusha uko waba ufite credit iriho amafaranga menshi. Ufite iriho amafaranga menshi nawe afite indi avantage bimuha ariko itakubuza nanone kuba byagusubiza hasi cyane ngo nuko ufite credit itari amanota menshi. Murakoze cyane rero nongere mbibibutse kwishyura ku gihe kugira credit wimaranye igihe history ndende credit uburyo uyikoresha recent inquiries uburyo ujya gucekinga ama credit yawe ama konte uba ufite muri periode ingana n'imyaka ibiri ufungura mu gihe kingana n'imyaka ibiri ndetse na available credit cyangwa se amafaranga uba ufite ku ma credit card yawe. Ibi bintu rero nibyo bagendera hanini. Murakoze cyane rero mugire ibihe byiza. Shalom.